Reka mbasuhuze kandi mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Papa Francis witabye Imana ni muntu ki? Ku isaha ya saa tatu n'iminota 35 hari ku wa mbere wa Pasika tariki 21 Mata 2025 nibwo inkuru y'urupfu rw'uyu mushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yamenyekanye binyuze mu itangazo ryasomwe na Karidinali Kevin Farrell yemeza ko yaguye aho yari atuye muri Casa Santa Marta i Vatican. Karidinali Kevin Farrell Kamelengo w'ibiro bya Papa yatangaje ko uyu mushumba wa 266 wa Kiliziya Gatolika yashyizemo umwuka saa 1:35 ashimangira ko Kiliziya ishima ubwitange bwe no kunoza imirimo ye mu gihe cy'ubuzima bwe ku isi byaranzwe n'ishyaka rikwiye yari afite ingoro ya Nyagasani. Ati umwepiskopi wa Roma Papa Francisco yatashye mu rugo rwa data. Ubuzima bwe bwose yakoreye Nyagasani na Kiliziya. Yatwigishije gushyira mu bikorwa imigenzo myiza y'ivanjiri mu budahemuka no gukunda abantu bose cyane cyane abakeneye n'intamenyekana. Twishimira urugero rwiza yaduhaye nk'umwigishwa w'ukuri wa Yezu. Turagije roho ya Papa Francisco, ruhuko n'impuhwe by'Imana imwe mu butatu butagatifu. Uyu mushumba usoza urugendo rwe ku isi ku myaka 88 y'amavuko yahisemo izina ry'ubupapa rya Francis wa mbere arikomoye kuri Mutagatifu Francis wa Assise wari umufuratiri wo mu Butaliyani mu kinyejana cya 12. Amazina yiswe n'ababyeyi ni George Mario Bergoglio. Uyu mushumba wari ufite ubwenegihugu bwa Argentine, Ubutaliyani n'ubwa Vatican yashoboraga kuvuga neza indimi z'Ikinya-Espanye, Igitaliyani ndetse n'Ikitalani. Izindi ndimi yisangagamo ni Icyongereza, Ikidage, Ikinya-Ukraine, Igifaransa ndetse n'Ikinya-Portugal. Amateka y'ubuto bwa Papa Francis. Papa Francis yavukiye mu murwa mukuru wa Argentine, Buenos Aires, tariki ya 17 Ukuboza 1936. Abyarwa n'ababyeyi b'Abataliyani bari abimukira muri icyo gihugu cyo muri Amerika y'Amajyepfo hamwe n'abavandimwe be 4. Bitewe n'uko atavukiye mu bakomeye, yakuriye mu buzima bworoheje. Yize amashuri mu iseminari ya Villa Devoto mbere yo kwinjira mu muryango w'Abayezuwiti mu mwaka w'1958. Yize kandi amasomo y'iby'ubumenyamuntu mu gihugu cya Chile mbere y'uko asubira mu gihugu cye cy'amavuko kwiga amasomo nyobokamana. Ubwo yari akiri umunyeshuri, George Bergoglio, Papa Francis yigeze gukora akazi k'uburinzi ndetse aba n'umukozi ushinzwe gukumira abateza akavuyo n'abavogera kamwe mu tubyiniro kari hafi ye, abazwi nka bouncer. Aha kandi yakundaga kubyina imbyino yamamaye nka tango yadukanywe n'abaturage bo muri Rio de la Plata, iwabo muri Argentine no muri Uruguay mu myaka y'1880. Igikorwa yifatanyagamo n'uwari umukobwa bakundanaga icyo gihe. Urugendo rwa Papa Francis rwo kuba umuyobozi mukuru muri Kiliziya n'intego ze. Nubwo byari bimeze bityo ariko Papa Francis yari yarakuranye inzozi zo kuzaba umupadiri w'umunyezuwiti ndetse aza guhabwa ubwo busasaridoti yari yaraharaniye ku wa 13 Ukuboza mu mwaka w'1969. Nyuma y'imyaka 9 agiye mu ishuri ry'umuryango w'Abayezuwiti Society of Jesus, yagiye azamuka mu ntera kugeza ubwo mu mwaka w'1973 yagizwe uhagarariye umuryango w'Abajesuite ku rwego rw'intara mbere yo kugirwa Arkiyepiskopi wa Buenos Aires muri Argentine.
yanigishije amasomo y'ubumenyamuntu, ubuvanganzo, iyobokamana n'andi bifitanye isano mu mujyi wa Buenos Aires. Papa Francis kandi yaje kuba karidinali amugizwe na Papa Yohani Pawulo wa II mu mwaka w'2001, afite intego ngari zo kuvuganira abakene, gukemura ibibazo muri rubanda, kwicisha bugufi, kurwanya akarengane, ruswa no kwigira nyamwigendaho no kwigwizaho umutungo kwa bamwe. Muri 2005 ubwo Papa Benedicto wa XVI yambikwaga ngo atangire imirimo, Papa Francis niwe wari wabaye uwa kabiri, maze tariki ya 13 Werurwe 2013, nyuma yo kwegura kwa Papa Benedicto wa XVI tariki 28 Gashyantare 2025, Karidinali Giorgio Mario Bergoglio yarimitswe agirwa umushumba wa 266 wa Kiliziya Gatolika ku isi. Ibyihariye kuri Papa Francis: ubwo yari amaze guhabwa inkoni y'ubushumba, yari abaye umuntu utari umunyaburayi wari uhawe uwo mwanya mu myaka 1300. Papa Francis yiyongereye ku rutonde rw'abandi bitabye Imana bakiri kuri izi nshingano. Aba barimo Papa Yohani Pawulo wa II wavutse mu 1978 bikageza muri 2005, Papa Pawulo wa V 1963 kugeza 1978, Papa Yohane 1958 kugeza 1963, Papa Piyo wa III 1939 1958, aho abenshi baziraga uburwayi. Ntibyakunze kubaho ko abari kuri izi nshingano begura, kuko ubwo Papa Benedicto wa XVI yabikoraga yari abaye uwa mbere mu myaka 600. Ibyo Papa Francis yakoze mu gihe cye n'intego ngari yari afite. Papa Francis kuva yajya kuri uyu mwanya, maze uruzinduko rwa mbere akarugirira ku kirwa cya Lampedusa, kimwe mu byagezweho n'ubukana bw'ikibazo cy'abimukira, yaranzwe no kwiyoroshya no kwicisha bugufi. Byagaragariye ahanini ko yanze gutura mu nzu n'ubundi zibamo abantu bo ku rwego rwe, nyamara we agahitamo kwibera mu zisanzwe cyane. Yaranzwe kandi no kuvuganira abakene n'abatagira kirengera, bigeraho bamutazira igikomangoma cy'abakene n'amahoro. Uyu kandi yaharaniye anashyira gahunda zo guhangana n'ihindagurika ry'ikirere, ahavuye inyito ya Laudato Si, yerekanaga uko ibihugu byifite byigize ba ntibindeba ku ngingo y'ihindagurika ry'ikirere, kandi ari byo bigiriramo uruhare runini, bikegekwa ku bikene. Papa Francis yaharaniye Kiliziya ikomeye ku myemerere n'imigirire ya gikirisitu, ariko kandi yisanisha n'abo isi iri kwegereza. Yakoreshaga imbuga nkoranyambaga, cyane urwa Twitter, aho afite abamukurikira basaga miliyoni 18. Akaba yarakoreshaga konti @pontifex. Papa Francis kandi yaharaniye ubumwe bw'amadini yahoraga mu bwumvikane buke, cyane cyane n'abo badahuje imyemerere nka Isilamu, irya Kiyahudi, Abakirisitu n'Abaorthodoxiste bo mu burasirazuba bw'isi n'andi. Mu myaka isaga 12 yari amaze ari umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi, Papa Francisco yasuye ibihugu 68. Iminsi ya nyuma y'ubuzima bwa Papa Francis ku isi, uyu mushumba atabarutse amaze igihe ahangana n'uburwayi bw'umwihariko ubw'imyanya y'ubuhumekero, impyiko n'amagufwa. Yagiye abagwa inshuro nyinshi kuko raporo z'abaganga zivuga ko yari asigaranye igice gito cy'ibihaha kubera kubagwa. Akaba yaranagenderaga mu kagare k'abarwayi kubera indwara y'amavi itamwemereraga guhagarara ngo ashingure igihe kirekire ndetse n'iz'izabukuru.
Amatariki yibukwa cyane mu burwayi bwe ni iya 22 Gashyantare 2025 ubwo ibiro bye byatangazaga ko akomeje kuremba cyane ko yanashyizwe ku mashini zimufasha guhumeka. Iminsi 38 yamaze mu bitaro yarangiranye n'itariki ya 23 Werurwe ubwo yagaragaraga mu ruhame aseka ndetse anasuhuza abakirisitu bari bateraniye hafi y'aho yari ari ku ngazi y'ahitwa Gemelli. Yavuye i Roma icyo gihe asubira i Vatikani kugira ngo akomeze kwitabwaho n'abaganga cyane ko yari yasabwe gufata ikiruhuko cy'amezi 2. Ejo bundi kuri Pasika nibwo Papa Francis yagaragaye ari muri Pope Mobile, imodoka yifashishwa igihe Papa ari kuzenguruka mu mbaga y'abantu benshi ndetse abifuriza umunsi mwiza w'izuka rya Kirisitu. Mu butumwa bwa nyuma yatangiye imbere y'imbaga y'abasaga ibihumbi 50 bari baje guhimbaza Pasika ku rubuga rwa Bazilika yitiriwe Mutagatifu Petero. Umuyobozi wa nyuma wahuye na Papa ni Visi Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika James David Vance, aho bagiranye inama yihariye muri Casa Santa Marta i Vatikani. Abayobozi mu nzego zitandukanye basohoye ubutumwa bwo kwihanganisha abakirisitu Gatolika hirya no hino ku isi. Uhereye kuri uyu James David Vance bahuye bwa nyuma, umwami w'Ubwongereza Charles III, Perezida wa Komisiyo y'Umuryango w'Ubumwe bw'Uburayi Ursula von der Leyen, Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani Giorgia Meloni. Hari kandi Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron, Minisitiri w'Intebe w'Ubuhinde Narendra Modi, Minisitiri w'Intebe wa Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Umwami wa Jordani Abdullah bin Al Hussein n'abandi. Hakurikiyeho iki? Iyo Papa yitabye Imana, amategeko ateganya ko mu minsi iri hagati ya 15 na 20 aribwo haba hamenyekanye umusimbura we. Ni itora rikorwa mu nzira izwi nka conclave. Ibikorwa by'amatora bitangizwa na misa idasanzwe ya mu gitondo. Nyuma y'iyo misa hatangazwa amagambo agira ati extra omnes, bivuze ngo abandi bose basohoka, maze abakaridinali bakarahirira kubika ibanga. Nyuma y'ibyo abakaridinali bose bafite munsi y'imyaka 80 cyangwa bemerewe gutora bateranira muri shapeli ya Sistine yakiriye conclave zose kuva mu mwaka w'1858. Kuri ubu abakaridinali 5 bahabwa amahirwe menshi yo kuramutsa intebe y'ubushumba bwa Kiliziya Gatolika ku isi ni Umunyafilipine Luis Antonio Tagle, Umutaliyani Pietro Parolin, Umunyagana Peter Turkson, Umunyahangari Peter Eldo n'Umutaliyani Angelo Scola. Reka dukomeze twifurize Papa Francis kugira iruhuko ridashira.